dukomere dukomerane cyane tubahaye ikanze kuri satellite za Ruda Presidenta Presidenta turashuhuje natwe turabikirije nifuzaga kuzakorana ikiganiro na First Lady ubwo rero sinzi niba bishoboka uburyo mwamufasha ese byakunda yego byakunda icyakoroha ni Skype cyangwa ni Zoom nzabereka agakoryo ko kuri satellite za Ruda ubwo nicyo nagira ngo tuvugane mbabaze First Lady twari twandikiranye arambwira ngo abari mwebwe tuzabivuganaho ubwo rero babanza kwaka audience kuri perezida nyaperezida no muri headquarters zahaye ikanzu y'abarunda noneho bagafata umwanzuro ni iki cyakorwa rero nicyo nagira ngo mubaze niba hari ukuntu azakora arrangement ku buryo yazakunda murabizi ko nshisha ibiganiro byanjye kuri radiyo iteme yego sikiri ikiganiro cyitwa ubumuntu mu bantu ubumuntu mu bantu bwarabuze no kubushakisha tukabubasubiza kuko hari bamwe babo batse barabushimuta buburirwa irengero ubwo rero ni muri urwo rwego nifuzaga kukuvugisha mumbwire niba bikunda murakoze cyane birakunda cyane rwose mukomere bene wacu turakomeye nk'ibisanzwe rwose Yambi, isi yose turaba yambiriye abaruda n'abatarabaruda n'abaruda kazi n'uturuda duto tutarafatiranga muntu mwese ku isi yose bwana perezida nyaperezida yego turabashuhuje natwe bashuhuje First Lady n'abandi bose namwe turabashuhuje turabakunda cyane ubwo rero naye maze iminsi ndi bizi cyane narabuze uko nabasubiza ariko nakwifuza ko rwose muri wikendi uretse igiye kuza ingira yego ntabwo nzaba mpari nzatravelinga ariko wikendi yakurikiraho twabonana nta kibazo cyane cyane mu mpera z'ukwezi uku kwa gatanu ariko ikurikiyeho kubwo no kuvuga weekend ya mbere hari z'ukwa gatandatu uya cyane mu mpera z'ukwa gatanu mu cyumweru gisoza nyuma y'ukwa gatanu mu maro tariki za 27 gutyo twazakorana ikiganiro yego satellite ziraregeye za Ruda ziri maso masaha 28 iminsi 7 yose ubwo rero twazabanza tukavugana niba bikunda hagati mu cyumweru hanyuma tukabitegura tukamenya ibyo kuzavuganaho iyi nta kibazo imirongo ibihari tuba twararambuye igitabo n'ishandiko cy'imirongo y'abaruda ku mpamvu 200 ku Rwanda 2000 kuri Afurika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi na First Lady ariko byazanshimisha nawe ahabaye tukaganira mwembi arahabaye nta mpungenge First Lady w'abaruda arahari umuruda kazi w'umukongwe kazi arahari rwose ndamukwizeze uzamubona niba ntacyo bibatwaye ntacyo bitwaye rwose tuzakora umuti ubwo muzambwira n'uburyo abandi babigenza kugira mushobore kuvugana ni kuri satellite za Ruda ziba ziregeye tuzabere ku bukoryo bwo kuri satellite uko tubigenza ntugire impungenge niba iriya app ya Skype idakunda ubwo mwambwira ikiganiro cyanjye cyitwa ubumuntu mu bantu akenshi mba ntabariza abantu yego ubu utabariza abantu bahuye na hora mu Rwanda hose akenshi mba mvuga by'ubu akarengane k'abanyarwanda
akarengane k'ibihekane n'isa akarengane k'ibihekane bahuye nako bahura nako kandi biteze guzahura nako mu bihe biri imbere mu gihe ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi butaravaho bugiye kuba kubita mu kaga mu bibazo batigeze banabonaho ku visi yabo. Sorry bahamagariyemo nk'amagana nabibonye kuri satellite za Ruda. Nuko ariko n'ibindi byose ni bya politiki byose nsanzwe mbivugaho ubwo rero byazashimisha kuganira namwe. Politiki ni ugutekereza cyane byimbitse biganisha mu kuvumbura igisubizo cy'ibibazo byugarije sosiyete runaka, kominite runaka, noneho ibibazo bibugarije bakicara bagakora inyigo bakiga uko bavuguta umuti w'ibyo bibazo bibugarije. Icyo nicyo bita politiki, bavuguta bakavuga tukoze politiki nziza wabananira bikaba ari politiki mbi. Ubwo rero Imana ibarinde, mu cyumweru gitaha nzabahamagara. Yego yego, tukominiketire uburyo twabitegura. Sawa sawa sawa. No kuwa mbere kuri uyu wa mbere uzaza nzaba nagarutse. Yego birumvikana, mu rugendo rw'amahugurwa ya Ruda nk'abaruda n'abarudakazi muzenguruka isi yose mwigisha abaturage kugira ubumuntu ku isi yose basobanukirwe ubumuntu butuma umubano mu bantu utera imbere. Muzabigishe neza ku isi yose kuko tumaze igihe mu mahugurwa twigisha n'abandi bose bo muri Afurika y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo no ku yindi migabane yose. Namwe aho ngaho muzabigenze neza kandi bizagende neza cyane. Nzaba mpari, nzashaka uburyo twavugana kandi nzaba mfite na konje turebe. Yego yego, konje turebe uburyo twavugana neza. Tuganire no kuri ndabakunda cyane. Natwe turabakunda cyane kandi abantu mwese mwaradushigikiye mudukunda cyane nk'imwe. Sawa, ndamukirize cyane First Lady, ubwo tuzaganira mwembi. Sawa, God bless you all. Thank you very much indeed. It's our great pleasure. Bajye baduhamagara ku gasaraba 250787426262, batubaze ibibazo byose bifuza bafite, none baduhe n'ibisubizo ku babifite, n'abafite ibitekerezo nabo babitange. Turabakiriye amasaha 28 iminsi 7 yose. Tubahaye ikaze kandi mu kiganiro kizaba cyiza cyane. Muzacyitabire mwese ku isi yose, banyarwanda kazi, abakuze n'abakiri bato, abo hafi n'abakure, ku migabane yose yo ku isi.